twakunze kureba ibyigisho mu gutangira byatwerekaga kuvuka k'uruhinja. Kuvuka k'uruhinja ni uruhinja ruvutse, iyo ruvutse akenshi usanga n'ibikorwa byose ari umubyeyi bikora. Twabonye gukiranuka kwa Kristo tubarwaho atari ukuvuga ngo twagukoreye itangaza icyo twakoze na kimwe, ni uko gusa wemeye ukizera. Kwizera bigatuma ubarwa nk'umukiranutsi imbere y'Imana. Wemeye ibyaha byawe ni ukwemera. Burya gukiranuka kwa mbere kuboneka atari uko umuntu acitse ku byaha. Uko gukiranuka tubarwaho. Ntabwo kubonetse bitewe n'uko ucitse ku byaha. Ngo hari benshi bagerageza kugira ngo babanze bahinduke, nibamara guhinduka Imana ibone kubababarira. Abo ngo bazarinda bapfa bataragera kuri icyo ngicyo. Niyo mpamvu ko gukiranuka kwa mbere ntabwo kuboneka kubwo gucika ku byaha, ahubwo kuboneka kubwo kwemera igitambo cya Kristo gikuraho kandi kikababarira ibyaha byacu. Ariko nanone twabonye ko hari ukundi gukiranuka duhabwa aho tuba twinjiye noneho mu rugendo rwo gukura. Kubera iki gukura? Pawulo mu rwandiko rwa mbere yandikiye Abaroma igice cya 13:11 yaravuze ngo nkiri umwana muto, navugaga nk'umwana muto, ngatekereza nk'umwana muto, nkibwira nk'umwana muto, ariko maze gukura mva mu by'ubwana. Ibi ahari yabivuze ashaka kwerekana haba mu buryo bw'umubiri uko bigenda, ariko no mu buryo bw'umwuka buryo nuko bigenda. Umwana agira ibyo akorerwa ariko agira n'ibyo atakora. Niyo yabigenza ate, niyo yagerageza ate? Baravuga ngo nta mwana usyaravoma, ni umugani w'abanyarwanda, ariko niko bigenda. Uwo mwana hari intambwe atatera, uwo mwana hari icyo atashobora, ariko uko arushaho kugenda akura akura akura, agenda asabwa byinshi byo kugira ngo akore, agakorana imbaraga zose zishoboka, uwo mwana akaba agomba kubishobora akabikora. Kandi nanone hari amakosa ahari adahorwa abana bato. Umwana muto bagihetse hari nubwo rwose kunyara mu biri ntabwo ari ikibazo, ahubwo byageze uko nguko umubyeyi arafata mu gitondo akagenda kanika. Ndetse no kuba yaba ari ku mubyeyi yarangiza akiyanduza uko nguko ntabwo bibera ikibazo umubyeyi kuko aba ari umwana muto. Ariko hari igihe kigera ibyo akaba atabyemerewe rwose. Cyokoze bakamubwira ngo reka tugushyire hariya pole niyo uzajya ugenda ukoreshe. N'urwo rugero bagezeho n'imyaka bagezeho. Ntabwo umwana w'uruhinja wamuhereza ko. Ariko umwana yatangiye kugira imyaka ibiri, imyaka itatu urayimuhereza, ndetse aramutse yiyanduje akiyanduza umufashe cyangwa se bimeze ukundi arahabonye ubasha no kumukubita ukamuhana. Hari igihe kigera tekereza umwana w'imyaka 15. Ugiye kubona ukabona aragiye yicaye kuri po byagenda bite nk'ababyeyi. Ntabwo wabyishimira. Kuko urugero agezeho rwo gukura ntabwo yagakwiye kuba ari uwo mwana wagenda akicara kuri po. Ibi nubwo ndi kubivuga utya, reka tubivuze n'urugendo rwacu rwa Gikristo. Ngo hari igihe cyari gihagije kugira ngo dukore nk'iby'abapagani bakora. Hari igihe cyari gihagije kugira ngo tubeho nk'abana. Ariko ngo abantu bamaze gukura ariko bakaba bafite imibereho nk'iy'abana, bafite akaga mu gihe n'abantu barakuze bitewe ahari n'igihe bamaze bakira iby'agakiza. Ariko biratangaje kuba uyu munsi na nubundi arabo kuramizwa amata. Imana idufashe cyane. Ahari uyu munsi bibasha kuza gukomera bigatandukana n'ibyabanje, ibyabanje twarebye aho urwo rugendo rwari rugendo, wagira ngo ni umurimo w'Imana gusa. Wari umurimo w'Imana pe. Nk'uko Abisirayeli bavuye muri Egiputa batarwanye, barabwiye gusa ngo nimugende bagiye babona birakunze. Baratambuka babona ntabwo Farawo bakurikiye, bitewe n'uko urugamba rw'Imana ari yarwirwanira agenda kwa Farawo bateza ibyago bishoboka, kugeza igihe Farawo avuze ati ndabarekuye. Ariko igihe bageraga mu butayu, igihe bageraga mu butayu, basabwaga kugira ngo buri wese agire ukwizera gutandukanye n'uko Mose yari abafitiye ku nyanja itukura. Ku nyanja itukura nta Mwisirayeli n'umwe wigeze yizera kugira amazi atandukanye, ahubwo ni Mose avuze ngo mwiyicarire murebe ibitangaza Imana iri buze kubakorera. Ariko noneho biratangaje, bageze kuri Yorodani bakabwirwa ngo muhaguruke mugende nimurangiza muhindura igihugu. Ngaho byaguriye Abisirayeli. Abisirayeli baravuga ngo ntabwo tuzagenda,
ubundi kucyadukuye muri Egiputa urugamba rubabera urugamba rukomeye natwe hari ubwo ducika iteka rimwe ariko irindi rikatugonga. Uyu munsi tugiye kwiga urugendo cyangwa se kunesha guheruka k'ubwoko bw'Imana. Ni ukunesha guheruka k'ubwoko bw'Imana nko kurangiza urugamba rw'ubwoko bw'Imana hano ku isi, ariko na n'ubundi binahura n'urugero rwa Gikristo rwa buri wese. Isomo twatangije ryavugaga ngo kuko ubwami bw'Imana atari ubw'amagambo ahubwo ari ubw'imbaraga. Hari igihe kigera cyo kuvuga rwose, ariko hari n'igihe kigera cyo gukora. Hari igihe kigera cyo kuvuga no kubwirwa. Hari igihe cyari gihagije kugira amagambo avugwe, ariko uyu munsi icyampa ahubwo kuvuga bigahagarara, gukora akaba ari byo biza bikajya imbere. Mbere y'uko twinjira mu cyigisho, hari amagambo nshaka kugira ngo tubanze twasoma. Ni amagambo ari mu gitabo cyitwa Intumwa y'Imana, ni igice cya 17 ku ngingo ivuga ngo inzira ifunganye. Ngiye gusoma nihuta, ndagira ngo buri wese asabe umwuka w'Imana musobanurire ikirimo. Ngo ubwo yari ati Battle Creek mu mwaka w'1868, Madame Angie White yarose inzozi zimukangaranya, kuko izo nzozi zajyaga kurema umutima abiringira Imana yazirotoreye abizeye. Zaramukangaranyije ni ukuvuga ngo zari inzozi ziteye ubwoba, ariko na n'ubwo zari ziteye ubwoba zari izo kurema agatima abiringira Imana. Ubwo abatiringira Imana bo sinzi icyo zari kubakorera, ni ukubakora imitima. Niko bizagenda. Maze Angel White aravuga ati narose ndi kumwe n'inteko nini y'abantu, ntabwo ari abantu bakeya. Umugabane w'iryo koraniro utangira kwitegura urugendo. Twari dufite amagare arunzweho imitwaro. Uko twagendaga inzira igasa naho imanuka. Ku ruhande rumwe rw'inzira hari imanga nini, ku rundi ruhande rwayo hari umukingo muremure worohereye wera de. Dukomeje urugendo inzira igumya kuba ifunganye kandi icuramye. Bigezaho yafunganye cyane, tunaganye inama yuko tutongera kugendera ku magare akururwa, maze tuyahambura ku mafarashi. Ibintu bimwe tubikura ku magare tubishyira ku mafarashi, tugenda duhetswe nayo. Nitondera aya magambo. Mu gihe batangiraga urugendo ari inteko nini y'abantu, rwari urugendo bishoboka yuko inzira yari nini ku buryo igare ryanyuramo, iryo gare rigakura n'indi mitwaro inyuma, maze amafarashi akaba ahetse, ariko hari n'irindi gare inyuma, ibyo byose bikabasha kugendera muri iyo nzira. Uko barushaho kujya mbere babona inzira irafunganye ku buryo igare ritacamo, ku buryo igare ritacamo, kandi gare ryari rifite ibyo rihetse. Ngo uko twicumye imbere mu nzira, inzira ikarushaho kuba ifunganye, tugenda rwose mu matanwa twigengesereye ngo tudatemba mu manga. Uko tugenda twigengesereye dutyo, iyo mitwaro iri ku mafarashi ikagenda yikuba ku mukingo, bigatuma dusukumira kuri ya manga. Dutinya ko turiwuze kugwa tukavunagurika ku bitare, nuko duhambura ya mitwaro yari iri ku mafarashi. Mbere ikigare cyasigaye ubu bigeze ku mafarashi, maze iyo mitwaro turayihambura. Ntabwo twayihambuye ngo tuyikorere, byane neza, ntabwo iyo mitwaro bayihambuye kugira ngo noneho bayikorere ku mutwe bayitware, ngahubwo tuyihambuye itemba muri ya manga. Dukomeza kugenda ku mafarashi, ubwoba bwatumaze, noneho tugeza arushijeho kuba mu mpatanwa y'iyo nzira. Twenda gutemba ngo tugwe, twenda gutemba ngo tugwe, iki kintu tukitondere, twenda gutemba ngo tugwe. Uwo mwanya bisa naho hari ukuboko gufasha umushweko kuratuyobora, kutunyuza mu gihe tasi. Inzira ishijeho gufungana, tumasha ko tutagishoboye kugendera ku mafarashi. Tuyavaho tugenza amaguru dukurikiranye ku murongo, umuntu agakandagiraho undi ashinguye ikirenge. Igihe bagendaga barushaho kujya mbere, ahari hari ibyabashobokeye mu gutangira urugendo, hari ibyabashobokeye mu gusiga bimwe bakagendana n'ibindi byari bari bafite nanone, ahari byarabashobokeye yuko imitwaro bayisiga ariko bagakomeza kugenda bari ku mafarashi. Ariko
igihe cyarageze babona yuko bitashoboka yuko bakomeza kugendera ku mafarashi usaba mwuka w'Imana agwishurire buri kimwe cyose ahari igare ryarasigaye ariko igare rikomeza gusigara ugokomeza kugenda wikoreye imitwaro ku mafarashi igihe kiragera maze imitwaro urayirekura irangije ko kwiratembagara mu manga nubwo hari abayikomeje imitwaro iguhuza mu rugendo ituma urugendo runanirana rukagorana cyane ku buryo uyu munsi abantu benshi bahagaze hariya iyo mitwaro banze kuyirekura banze kurekura iyo mitwaro maze baguma mu nzira rwagati baba abantu batabasha kugenda cyangwa se ngo basubire inyuma nuko byabagendekeye igihe mu Kristo yari mu rugendo abo bantu yahuye nabo yahuye n'abantu bicaye ku isonga ry'igiti baravuga bati nta kibazo kiriho abo bantu haraho bari baravuye ariko mu kuvaho ngo bageze mu nzira rwagati baraparika baricara kuko basanze iyo nzira ibasaba kugira ngo hagire imitwaro birekura byarabakomereye cyane ariko igihe bakomezaga kujya mbere noneho mu gihe babandi basigaye abandi bo bagezaho no ku mafarashi kuyagenderaho bitagikunda bagendesha ibirenge ngo ako kanya mu gihe bari bakigendesha ibirenge ako kanya imirunga imanurirwa ku mukingo we ngo ako kanya imirunga imanurirwa ku mukingo we rade tuyisingira n'ingoga ngidukomeze mu nzira tudateshuka ntitwasigana niyo mirunga turajyanana nayo bigeze aho inzira irushijeho gufungana tubona ko ibyatworohera ari ugukwetura inkweto tubona ko ibyatworohera ari ugukwetura inkweto turazikwetura tugenda intera tutazambaye bidatinze duhitamo yuko ibyatumerera neza ari uko twakwiyambura amasogisi nayo turayiyambura tugenderaho buriya reka mbereke ukwizera twagiyemo inzira twagiyemo n'inzira tuzagezaho nta kintu na kimwe kizaba gisigaye uretse kwizera Imana byonyine ibi Yesu abyigishije abo mu gihe cye arababwira ati igihe kigomba kugera umuntu agatungwa n'umutsima agatungwa n'ijambo ry'Imana gusa umuntu agasigara abeshejwe n'ikintu kimwe cyonyine kuvuga ngo Imana yavuze ibindi byose akaba yabyakwa ibindi byose bikaba byakurwaho ariko agakomeza kwishingikiriza kuri icyo ngicyo ari cyo cyongera afite ariko ibikoreka ko bikomeye nuko abisirayeli igihe cyageze bakavuga bati Imanu irashariye kandi iragura ngo Imana yabaye ku mutsima waturutse mu ijuru kandi uwo mutsima wari Kristo natwe hari igihe kigera kugeza igihe rwose umuntu kumubwira ngo ijambo ry'Imana rirahagije naho ibindi byose byagenda icyo ngicyo kikaba kitapfa kumvikana ariko kwizera twagiyemo urugendo twatangiye n'urugendo ruzadusaba kugira ngo tube twakomeza urugendo n'igihe byadusaba kugira ngo n'inkweto n'amasogisi bikurwemo ntabwo mvuga inkweto n'amasogisi bibigaragara ahubwo ni ibintu byose ahari bibasha bigaragara nkaho ari byo bibasha gufasha umuntu mu rugendo ibyo bikavaho umunsi akazi kahagarara umunsi ibyo kurya byabura umunsi igihe cyagera kugeza igihe ubasha kuba umuntu yewe n'inzara ikaba yagendika kwica ibyo abantu ntabwo babizi ariko kera byabayeho banyuze muri inzira batubanjirije abenshi bishishijwe inzara baragufungaga bakagufungira ahantu ntibagire icyo baguha ukabaho icyumweru kimwe n'icya kabiri warangiza ugapfa wishwe n'inzara niyo mpamvu hano igihe cyageze igihe kiragera inkweto bazikuramo n'amasogisi avamo ibyitwa yuko bikomeje benshi umurimo w'Imana ni uko ukorwa ari uko bambaye neza n'uko ukorwa ari uko bariye neza ntibamwishakira ndamu n'umurimo ukorwa mu gihe cy'izuba gusa imvura yagwa ntukurwe n'ururwenyo rwa gikristo rufite kondisiyo runaka yuko iyo zitujujwe ntabwo babasha gukomeza ngo bagende ariko ibiri imbere yacu si uko bimeze byagenze bite igihe basabwaga kwiyambura ibyo ngibyo byose enjo yati yaravuze ngo maze dutekereza iby'abantu batamenyereye imiruho batamenyereye n'amakuba maze turavuga tuti mbese ubu bari hehe abantu batamenyereye imiruho abantu batamenyereye amakuba abo bantu ari nayo itaribaza ngo mbese ubu bari hehe ngo ntibari bari muri iryo tsinda iyo hagiraga ikiba bamwe basigaraga inyuma abasigaye n'abari baramenyereye kwihanganira amakuba akaga
baboneraga mu nzira karushagaho gutuma bashishikarira kujya mbere kugeza ku mperuka. Mu gihe bamwe ibyago byazaga bikabakura mu nzira, ntabwo byabakuraga mu nzira ngo nibarangize bagende bave mu rugendo, ahubwo muri uyu munsi dukomeza kugenda tumeze nk'abantu basa, twese tugasenga kimwe, turikarimba muri korali kimwe, ariko nawe ugawe ureba ukabona abandi hari intera batebutaratera, ukabona hari byinshi ijambo ry'Imana ryabuzanyije, wowe uracyabikoresha, wowe uracyabigenderaho, wowe uracyabifite, kandi ijambo ry'Imana ryaribuzanyije, ariko abandi bakabibyo ngibyo barabiretse barabigusigiye, bamwe ibyo basiga abandi baragenda bakabitora. Ariko se wakwibaza ngo uyu munsi bari gutora iki? N'amasogisi. Narakomeje ngo akaga ko kwenda gutemba karushaho kugwira, tugumya kugenda twegamiye wa mukingo wera, ariko tukabura aho dukandagiza ibirenge neza mu nzira, kuko hari impatanwa. Noneho imbaraga zacu zose zizigara zifashwe na ya mirunga, turarangurura tuti twakomejwe no hejuru, twakomejwe no hejuru. Abari muri iyo nzira ifunganye bose bikiranya muri ayo magambo. Twumvise muri n'urwamo, ndetse niko byasaga n'ibiva mu kuzimu, turadagarwa. Twumva indahiro zitagira agaciro n'amashyengo n'indirimbo zisebanya, twumva indirimbo y'intambara n'imidiho, twumva intanga zicurangwa n'abiyamira. Ibyo bivanze n'ibitutsi n'imiborogo ndetse n'imibabaro bituma biturushishaho kuromboreza mu nzira ifunganye iruhije. Kenshi twagombaga kugundira ya mirunga yakomeje gutubuka uko twajyaga mbere. Mbona wa mukingo mwiza werade wahindanijwe n'amaraso, byatumaga umuntu ababazwa no kureba uko wahindanye. Mara umwanya mbitekereza, mpera ko nibwira ko ariko bikwiriye kuba, ngo abazakurikiraho bazamenye ko hari abababanjije mu kunyura muri iyo nzira ifunganye iruhije, kandi bazamenye yuko ubwo hariho abandi bamenanganye bagahita ngo nabo bazabashe kubikora. Ngo ubwayo maraso azacura imivu ku maguru yabo ababara boye kuzacika intege, ahubwo ngo nibatumbira ku mikingo bazamenye ko hariho abandi bihanganiye imibabaro nk'iyo. Niba hari ikintu gikomeye ni inzira y'Imana. Reka mbabwire, inzira y'Imana hari tubasha kuvuga ngo iroroshye. Iroroshye koko, kuko ni inzira igendwa. Ariko bitewe n'ibyo twamenyereye, bigaterwa na kamere yacu, bigaterwa n'abo turi bo, inzira y'Imana iragoranye cyane, wongere wumve ngo iragorana cyane. Si ibyo gusa, n'abitwa yuko ari intwari zo kwizera, niba byaragoye ba NG White kugeza igihe bimukangaranya, ese ahari kuri twe bimeze bite? Kuko ubwami bw'Imana atari ubw'amagambo, ahubwo ari ubw'imbaraga. Uyu munsi turarebera hamwe icyigisho gikomeza tutubwira kunesha guheruka k'ubwoko bw'Imana. Ubwashize twarebye gukiranuka, turiga gukiranuka duhabwa, ariko tubona yuko ari n'ukundi gukiranuka kutwitirirwa, tubona ko ari n'ukundi gukiranuka duhabwa. Uko gukiranuka duhabwa ni ukwitwa kwezwa, ukwiriye ijuru kubwo kwizera, umurimo ujya mbere mu kuba k'umuntu. Ngiyo imibereho y'umuntu wahindutse nyuma yo kwakira Yesu. Ni inzira izamuka, ntabwo ari inzira imanuka. Mu gihe iyo umuntu agiye gutangira urugendo, nabwo aba ari hejuru, aba yishyize hejuru cyane, aba ari mu birere. Ariko iyo agiye gutangira urugendo, Imana iramumanura kugeza igihe mugeza kuri uyu musaraba utangira. Ndakeka abagize amahirwe yo kuba bari kureba, bari kubibona. Imana irakumara kugeza kuri uyu musaraba, kuko ni utangirira. Ni kundi bayo hasi cyane, Kristo arangiza akagukorera icyo utabasha kwikorera, akakubabarira ibyaha. Iyo umaze kubabarirwa, utangira urwo rugendo rwo kuzamuka. Niyo mpamvu Pawulo ashimye kwandikira Abakorinto ababwira yuko hari ibirenze amagambo y'abantu. Uriya ngo akanwa kirarira byinshi ariko kagasoza bake ibikeya, niko n'ururimi rumeze. Ngo mu kubara igice cya 21 mu wa 4 kugera ndetse n'uwa 5, igihe abisere bari mu rugendo, ngo barahagurutse bagera ku musozi Hori, baca mu nzira ijya ku nyanja itukura, ngo bakikire igihugu cya Edomu. Ngo imitima y'abantu icogozwa cyane n'urwo rugendo, imitima y'abantu icogozwa cyane n'urwo rugendo ruzamuka ruterera. Abantu bavuga Imana na Mose bati, mwadukuriye iki muri Egiputa
mukatuzana gupfira mu butayu ko ari nta mitsima tubabonye akaba ari nta mazi kandi tubihiwe n'iyi mitsima mibi. Nguko uko byagenze. Paulo igiye yavugaga ibyabaye muri urugendo yaravuze ngo ibe bitana abayuda bankubise inkoni 39. Ibe bitatu nakubiswe inga. Igiye kimwe natewa amabuye ibihe bitatu inkuge zaramenetse. Narayi muhengeri ndangije nirwayo. Nari mu ngendo kenshi mukaga gatewe n'inzuzi, mukaga gatewe n'abambuzi, mukaga gatewe na bene wacu, mukaga gatewe n'abapagani, mukaga ko mu midugudu, mukaga ko mu butayu, mukaga ko mu nyanja, mukaga ko muri bene data b'ibinyoma. Niba mu bapagani, mu bayuda, muri bene data, mu nyanja ku butaka, aho hose yarahagiriye ibyago, uribwira yuko ari ryari Pawulo yageze akabona urugendo rumworoheye. Nakaga kari hose ngo mimiruho n'imihati nabaye maso kenshi ngira inzara n'inyota nirirwa ubusa kenshi nicwa n'imbeho nambara ubusa. Ngubwo nari Damasiko umutegeka w'umwami Areta yarindishije umudugudu w'abanyadamasiko ngo mfate bancisha mu idirishya ryo mu nkike z'amubuye ndi mu gitebo ndangije ndahunga mbava mu maboko. Niba umuntu w'umugabo byarageza urugendo rumusaba kugira ngo amarurwe mu gitebo, baticara mu gitebo nibarageze bakakumanuza umugozi, wamara kugera hasi ukiruka. Ariko se niba umwami wawe baramuciye mu maso, niba Kristo baramuciye mu maso, ngo abahisi n'abagenzi ngo n'uwari woroheje hanyuma y'abandi akamureba akamucira mu maso, nkubwije ukuri yuko umugabo turi kumwe uyu munsi hano kuri Zoom niyo yaba ari ministeri w'intebe akazanyiza akagucira mu maso. Simpamya uburyo kamera yawe yahitinduka n'uburyo wahitumera, ariko umutima we wavuga byinshi. Igihe umugore wawe yagucira mu maso byakugendekera bite? Igihe umwana w'ibyariye yaza akagucira mu maso byakugendekera bite? Igihe umuturanye umugabo mugenzi wawe yakureba uri mu bandi yarangiza akaza akagucira mu maso byagenda bite? Kamera yabyuka. Yeremia 20. Igiye Yeremia arafunzwe no bita Pashuri ngo barangije baramukubita cyane bishoboka. Maze Yeremia arataka ati ayuwiteka. Waranshutse nange ndangije ndemera. Nemera gushukwa. Ere gundusha amaboko nicyo gitumye ntsinda. Mpindutse rwamenyo umunsi wose umuntu wese aranseka. Kuko iyo mvuze hose mba ntaka gusa nkarangurura mvuga iby'urugomo n'ibyo kurimbuka. Kuko ijambo ry'Uwiteka rimbaye gitutsi no gushinyagurirwa bukarinda bwira. Ngiyi imibereho babayeho. Ngiyi imibereho aba ijambo ry'Imana dusoma iby'abanditswe tukumva turashishwe, ariko ntabwo ijambo ry'Imana ritubwira ko ibyacu bizora uko ibyawo byari bimeze. Maze muri Matayo 19 Yesu umusore w'umutunzi araza aramubwira ati nakora iki kugira ngo ubugingo buhoraho. Yesu amubwira iby'amategeko n'abatayo yose narayitondera uhereye mu buto bwanjye. Biroroshye yuko rwose waza ugakora ibishoboka byose nk'uko nawe yari yarakoze. Ariko Yesu aramubwira ati nushaka kubutunganye rwose, genda ugurishe ibyo utunze byose maze uhe abakene, nibwo uzagira ubutunzi mu ijuru uhere ukuze maze unkurikire. Uyu munsi ntabwo iki kigeze cyoroshwa ngo gishyirwe hasi, ahubwo nk'uko ihame ryari rihari ngo genda ugurishe byose nurangiza ukurikire Yesu. N'uyu munsi riryo jwi rivugira muri njye no muri wowe ngo ese wakwemera kugurisha byose ugakurikira Yesu? Hari impamvu. Hari ibyo abona bikuremereye kandi bizakugora mu rugendo. Hari ibyo abona bikuruhije bizatuma ugeza igihe cyo guhagarara imbere y'urubanza ugacika intege cyane. Igihe kiri imbere kizaba gikomeye cyane, kiradusaba kugira ngo umuntu abe yariguriye Imana ubushake bwe kugeza aho yakwemera gusiga byose agakurikira Imana. Uwo musore w'umutunzi wari inyangamugayo rwose yumvise iryo jambo agenda afite agahinda, kuko yari afite ubutunzi bwinshi. Ntabwo yagiye agiye kubugurisha ngo akurikire Yesu, yagiye ahisemo ubutunzi aho kugira ngo agende mu nzira y'Imana yambaye ubusa, bamutuka, bamukoba, asonza nk'uko byagendekeye Pawulo.
byaramunaniye arangira avuga ngo mpisemo ubutunzi kuruta Yesu. Gashize twabonye amagambo akomeye avuga ngo dukwiye kwiyumvisha icyo kwifuza ijuru risobanuye n'ikintu cyose dufite cyatuma dutera ijuru umugongo. Yesu yitegereza abigishwa arababwira ati ndababwira ukuri yuko biruhije ku mutunzi yinjira mu bwami bwo mu ijuru, ndetse ndababwira yuko icyoroshye ari uko ingamiya yanyura mu ijuru ry'urushinge kuruta ko umutunzi yakwinjira mu bwami bwo mu ijuru. Aha muri Isirayeli hari ahantu bitaga mu ijuru ry'urushinge, hari ahantu ari ngo umwobo muto cyane ku buryo bitari gushoboka yuko ingamiya ifite igihetse yari kwinjira. Ingamiya ifite ikintu ihetse ntiyashoboraga kwinjira. Ngo abantu iyo bazaga bakagera kuri Yerusalemu, Yerusalemu amarembo amaze kwifunga, ngo inzira y'abagisigaye yonyine ni ukunyura mu ijuru ry'urushinge. Ngo abantu benshi babaga bavuye kurangura, abantu benshi babaga barushye cyane bikoresha ingamiya zabo ibintu byinshi. Iyo bageraga aho ngaho isabato yatangiye, nta mutwaro wabaga wemeye kwinjira muri Yerusalemu. Bagombaga kuvuga ngo twebwe turemera gusiga ibi byose twavuye kurangura, niturangiza byibuze turokora ubugingo bwacu twe kurara hanze ya Yerusalemu. Maze ab'intwari kandi babaga koko Yerusalemu ibarutiye ubutunzi bwose bwo ku isi, bemeraga kugira ngo ibyo byose byabagoye byashoboka ko bari bamaze ukwezi bashaka imari. Iziri bimari murabyo byari byo eh? Ariko babaga bamaze ukwezi kose biruka bashaka bari hanze ya Yerusalemu kugira ngo byibuze babone icyo gutambukana bazana imiryango yabo. Byabaga ari ibintu bigoye kugira ngo noneho babwire ngo ibyo murabisiga nimurangiza mwinjire mwenyine. Na benshi ngo baravugaga ngo kugira ngo ibi bintu mbisige, ndemera gusigana nabyo hanze ya Yerusalemu, maze isabato abandi bakayiruhuka abandi bari hanze y'umurwa. N'uyu munsi benshi baze kwinjira muri ubwo buruhukiro bw'Imana bitewe n'uko ibyo bafite batabasha kubirekura ngo binjire muri Yerusalemu. Niba Imana ikubuza ngo kuraho kiriya na kiriya, reka iki n'iki, wowe warangiza ukabigumana. Nkubwije ukuri yuko nta mahoro ubasha kugira, nkubwije ijambo ry'Imana ngo nta mahoro umunyabyaha kuwiteka avuga. Nta mahoro uzagira, niyo mpamvu uzabigumana, ugume uryo uko ushaka, wambara uko ushaka, ubahe imibereho ushaka, usenge n'ibyo uri hafi ya Yerusalemu, ariko ntiwigeze winjira muri Yerusalemu, nta buruhukiro bw'Imana winjiyemo, nta mahoro y'umutima ufite. Kubera iki? Ntabwo habasha kubaho gutuza keretse iyo wamaze gucirwaho iteka. Umuntu utaracirwaho iteka ntabwo wakora ikintu ibyanditswe byera bibuzanya nurangiza ngo utuze wumve mu mutima uratekanye ufite amahoro. Ntibishoboka. Niba binameze uko nguko aciriweho iteka, Imana iravuga ngo ntugakore iki, ntukarye uko nguko, ntukambare, ntukamere utya. Ibyo ngakomeza kubikora nkumva ndatuje, nta kayihayo kaza mu mutima wanjye. Wabikoze ubwa mbere n'ubwa kabiri, igihe kiragera umutima ugikinya. Nawe rero ntabwo byoroshye kugira umutunzi yinjire mu bwami bwo mu ijuru. Icyoroshye ni uko ingamiya inyura mu ijuru ry'urushinge. Imana ishimwe yuko umuntu wemeraga kwiyambura byose, ingamiya akaza imitwaro akayikuraho, yabashaga kwinjira noneho bigakunda. Abigishwa babyumvise barumirwa cyane bati ubwo bimeze bityo ninde ushobora gukizwa? Biragoye kugira umuntu asige byose, biragoye kugezaho wakwemera guhomba akazi mu gihe kabuzanyije n'ubushake bw'Imana. Biragoye kugira ngo ube wakwemera gusiga ikintu cyose witwa gukunze niba Imana itacyemeye. Kirakuryoheye, ahari inshuti zawe nibyo zikunda, abagore abagabo banyu nibyo babakundira. Ariko Imana ntibivuze ngo kuraho iki ngiki, emera ugikureho. Yesu yitegereza abigishwa arababwira ati ibyo ntibishokera abantu, ariko ku Mana birashoboka. Ku Mana byose birashoboka. Petero igihe yitegereza urwo rugendo n'uburyo rumeze, maze arangije atangira kwishyuza ibyo basize, aravuga ati twebwe ko twasize byose tukagukurikira none se tuzamera dute? Umaze kumva icyo ijuru risaba, hari ubwo nawe yongera kwibaza nk'iki kibazo cya Petero, aho singiye guhomba iby'isi n'iby'ijuru nta bihari?
Yesu aramubwira ati ibidashobokera abantu ku Mana birashoboka. Nuko bene data, icyo mvuga ni iki? Ni Paulo mu rwambere rw'Abakorinto ishe cya 15:50. Nuko bene data, icyo mvuga ni iki? Ni yuko abafite umubiri n'amaraso bisa batabasha kuraga ubwami bw'Imana. Mbabwije ukuri koko ko abafite umubiri n'amaraso bisa ntabwo babasha kuragwa ubwami bw'Imana. Kandi bibora bitabasha kuragwa ibitabora, ntabwo bishoboka rwose. Umuntu w'inyama n'amaraso azagerageza azakoroboza agira atagenda urugendo, ariko azagera imbere abo n'ibimunanira byinshi. N'urugendo ruzasaba kugira ngo umuntu amaze koko kuzurwa na Mwuka Wera, ari ubasha gukomeza kurugenda. Bizagenda bite? Ahari tugiye kwinjira mu cyerekana ubuhanuzi nyirizina rwahanuganuriwe abantu bo mu minsi y'imperuka. Ubukristo bwo mu minsi y'imperuka bizagenda bite? Intambara ikomeye, page 35. Ngo igihe cy'umubabaro n'agahinda kituri imbere ni igihe kidusaba kwizera, gushobora kwihanganira intege nke, kwihanganira kuzarira n'inzara, kwizera kutazacogora nubwo haza ibigeragezo biteye ubwoba bite, nubwo haza ibigeragezo biteye ubwoba bite. Ngo muri iki gihe abafite kwizera kudashyitse bari mu kaga gakomeye ko gutsindwa n'ibishuko bya Satani, hamwe n'iteka ryo gucecekesha umutimanama. Umutimanama wawe ugececeka kugeza igihe utaba ukigenda ku by'umutimanama ukubwira, ahubwo ugendera kuri sisiteme y'isi igiye kugushiriraho. Ndetse nubwo bakwihanganira ikigeragezo, basashengurwa n'umubabaro ukomeye n'agahinda muri icyo gihe cy'akaga, kuko batigeze bimenyereza kwiringira Imana. Amasomo yo kwizera basuzuguye bazategekwa kuyiga ku gahato muri icyo gihe cy'umubabaro batakibishobora. Uyu munsi reka mbere iki, Imana ituzanira ibyigisho byinshi byo kutwigisha kwizera, maze ibyo byigisho tukaza tukabirenza amaso, twarageza tukaza tukabitsindwamo, n'ejo bikaza n'ejo bundi, kandi tukumva nta kibazo cyahabaye. Ariko niba hari ikintu gikomeye ukuriye gutinya, ni ugutsindwa n'ikigeragezo kije. Abantu batimenyereje kwiringira Imana, urareka mbere iki, niba hari isomo rikomeye tugomba gufata, ari isomo ryo kwiringira Imana. Kwiringira Imana ni ikintu kigari gikomeye, kugeza aho umuririmbyi yaririmbye aravuga ngo nimenya kumwiringira sinzaba ngicumura. Abo bigoye gucika ku byaha, kwiringira Imana nicyo kintu kizakubashisha kuzagicumura. Umunsi nzashobora, umunsi nzamenya kwiringira Imana kuzuye sinzaba ngicumura. Niko bimeze. Nibwo bukristo ni ukwiringira Imana no gufata ubushake bwawe n'imbaraga zawe nkeya ukabishyira kuri Kristo, ugasigara nta kindi na kimwe wishingikirijeho, nta kindi na kimwe uretse Kristo wenyine. Muri Amosi igice cya 2:14, ngo kandi guhunga ni kuzashobokera abanyambaraga. Muri icyo gihe gikomeye kiri imbere yacu, guhunga ni kuzashobokera abanyambaraga, n'umunyamaboko ntazabasha kwiyungura intege, n'intwari ntabwo izabasha kwikiza. Abo mubona ari inkwakuzi bari imbere y'abandi, nawe niba uri muri izo nkwakuzi, icyo gihe gikomeye ntabwo intwari zizabasha guhunga, ntabwo umunyamaboko azashobora kwiyungura intege. Intege z'umubiri zigomba kuzarangira, kuko ibigeragezo biri imbere yacu birenze uko tubitekereza. N'umunyamuheto ntabwo azabasha guhagarara, impayamaguru ntizirokora, n'ugenda ku ifarashi nawe ntabwo azabasha kwikiza. Kandi intwari yo mu bakomeye uwo munsi izahunga yambaye ubusa, ni kuwiteka avuga. Ibi byarabaye mu gihe cya Yesu. Byagenze bite? Mariko 15:50. Bakimara gufata Yesu ngo maze abe bose barangije baramuhana baramuhunga. Intwari yarutaga izindi yitwa Petero yaraje ivugira imbere y'isi yose ngo mumusimuzi. Yari yabwiye Yesu ngo nubwo haba mu rupfu turajyana. Intwari yarutaga abandi bose yaravuze ngo mumusimuzi. Ngo nuko umusore umwe amukurikira yifubitse umwenda w'igitare,
abandi bamuhanye ariko umusore umwe yigira shashara akurikira maze barangije baramufata bamufasha ariyufura basigarana umwenda wahunga yambaye ubusa ibyavuzwe na Mosi birasohora mu gihe cya Yesu nibyo byiteguye gusohora mu gihe kiri imbere yacu ngubwo igishiye gishungura kizaba kigeze abagize ijambo ry'Imana umuyobozi w'ubugingo bwabo bazagaragara mu gihe cy'impeshyi ntushobora gutandukanya ibiti bihorana ibiba bitoshye n'ibindi biti kuko mu gihe cy'impeshyi byose nta kibazo kiba gihari byose biba bitoshye ariko iyo umuyaga w'urugaryi uhindukiye ibiti by'amababi atoshye ntibihinduka igihe ibindi byashyizeho amababi uko niko n'abambaye ishusho y'ubukristo ntawashobora kubatandukanya n'abakristo nyakuri muri iki gihe ariko igihe kiri hafi itandukaniro rikagaragara mugenzi wanjye iki ni igihe cyo kugira ngo umuntu wese yongere yisuzume suzuma ubukristo bwawe suzuma urugendo rwawe suzuma igihe kiri hafi kugira ngo kize igihe gikomeye kureta kukibitekereza ngigiye cy'amakuba atigeze kuba kiradusatiriye dukeneye kuba dufite indi mibereho itari nk'iyo dufite ubu ngubu ya yindi benshi bahinyura badashobora kugeraho uyu munsi uyibwiwe urayihinyura uyu munsi nabwirwa nkayihinyura ariko iyo mibereho itandukanye n'iyo dufite uyu munsi no dusabwa kugeraho ngo bibaho kenshi ko amakuba akomeye yisuka kuruta uko yatekerezwaga nyamara ibyago bitwugarije si uko biri icyo tubona n'ibyo tubwirwa muri iki gihe biri munsi cyane y'ukuri y'ibigiye kuzaba buriya reka mbereke uyu munsi tukureba tukabona ibyaduka byinshi biza bikatwikubita tukagereresha amaso yacu tukabona covid aho abantu baza bagategeka ngo imyaka ibiri igiye gushira hari urusengero abantu badakandagiyemo maze iyo myaka ibiri igiye gushira hari umuntu byibuze udafite amahirwe yo kujya kuri Zoom hakaba ari umuntu udafite amahirwe yo kujya ku rusengero hakaba ari umuntu nanubona udafite amahirwe yo gukurikirana byibuze no kuri radio akaba ari umuntu nanubona utashobora kuvuga ngo arifatira bibiliya asome uwo muntu uzi uko bimeze imyaka ibiri yose irashize atumva ijambo rivuga iby'Imana niyo mpamvu ibi turi kubona uyu munsi ngo tubwirwa ngo muri iki bitubwirwa muri iki gihe biri munsi cyane y'ukuri muri icyo gihe cy'ibigeragezo umuntu wese azaba yihagarariye imbere y'Imana ubwe ku giti cye uyu munsi benshi batunzwe no kwizera kwa bagenzi babo kuko icyo mubwiriza runaka avuze nicyo bagenderaho umwanzuro bafashe ni uko ari ikintu cyavuye ku mubwiriza runaka cyavuye kuri mugenzi we igihe uzasabwa kugira uhagarare nk'umuntu wagira ngo uri pisi wenyine bizakugendekera bite iyo abandi baguye nawe uragwa bahaguruka nawe ugahaguruka ufite akaga muri icyo gihe kibigerageza umuntu wese azaba yihagarariye imbere y'Imana ubwe naho Nowa Danyeli na Yobu baba bakirimo muri icyo gihugu ndirahiye ko batagira icyo barokora ari umuhungu cyangwa umukobwa gukiranuka kwabo kwakiza ubwabo bugingo gusa ari kwiteka vuga tugeze mu gihe kiri imbere yacu abanyamasengesho bazakiza kwize guse bazakiza ubugingo bwabo ba Danyeli abantu bari bazi kwinginga Imana no kwiringira Imana kwizera kwabo nibo kwakiza nta muhungu cyangwa umukobwa abandi kwakiza icyangwa uyu munsi ukaba nka Nowa icyamu uyu munsi ukaba nka Danyeli icyamu uyu munsi ukamera nka Yobu wabashije kwiringira Imana kugeza igihe avuga ngo niyo wanyica napa nkwiringiye haracyariho ibyiringiro yuko igiti nubwo cyatumwa kibasha kongera kigashibuka nawe mugenzi wanjye wikomeza kuzarira bakumavi nk'uko byagendeke abakurambere bacu Danyeli wafataga ibengo ntaryo umutsima nubwo wari mwiza umutsima ni mwiza ariko hari abantu benshi ndabereye ikigeragezo ku buryo igihe cyose ikibazo cyabo gikemuka ari uko babonye ibyo kurya nicyo kibazo bigirira ntumubwira ikindi gihe atari ibyo kurya ariko Danyeli ngafata iminsi 21
mu minsi impongano abantu bategekwaga kugira ngo bagire iminsi mikuru atari iminsi mikuru yo kwinezeza kundi ahubwo ari iminsi mikuru ibintu byose byazaga bigahagarara abanezerwa bagahagara ibiro bigahagarara abantu bakababariza imitima yabo imbere y'Imana abantu bagategeka kwigiriza ubusa nubwo bari mu isabato ariko uyu munsi isabato yabayite ni umunsi wo kugira ngo abantu barye ibitandukanye n'ibyo bari basanzwe barya abaryaga ntibahage bagiye noneho bavuture bagwa ibutu isabato ugasanga yabaye umunsi wo kugira abantu birirwana amaseka menshi ariko isabato y'icyo gihe ntabwo ari ukurebaga imeze wabaga ari umunsi wo kugira ngo abantu bababaze imitima yabo bicunuza bakavuga bati ese nta cyaha cyaba gisigaye kuri njye naba ntari hano abo mu itorero rya Philadelphia barabiganye ngo umugore n'umugabo babaga babana ngo babonaga umunsi wije barazaga bagatamba igitambo cyane mugoroba maze muri icyo gitambo umugabo akaza akabaza umugore akabaza abana ngo ese urabona Kristo uyu munsi yaramukaje yantwara umugore bitewe nuko yamubonye wenda hari icyo umugore yavuze umugabo amubwira nabi haraho umugore yavuze maze umugabo arangije arivumbura maze ibyo byose byabaye umugore akavuga ati mugabo wanjye nkurikije ibi nibi byakuranze uyu munsi Kristo aje ntabwo yamutwara umugabo agahita avuga turakoze cyane yarangiza akajya kumuva agasenga kugeza igihe aboneye imbabazi z'icyaha cye maze Imana yamubabare akongera akagira amahoro y'umutima ariko abagabo benshi bafite inarige ku buryo kugira ngo umugore akubwire ngo wakoshije bigoye cyane kwemera amakosa byarabuze ntabwo ubasha kubaza kugira ubaze byibuze bagenzi bawe niyo bakubwiye ngo ukore iki ngiki ntabwo ubasha kucyemera impaka ni nyinshi none Yeremiya 12:5 niba warasiganwe n'abagenzi amaguru bakagusiga unaniwe wabasha ute gusiganwa n'amafarashi kandi naho umewe neza mu gihugu cy'amahoro Yorodani ni yuzura bizagenda bite uzagenza ute niba abanyamaguru buriya reka bereke utu tuntu turi guca mu uyu munsi ni utuntu two kugira ngo byibuze n'abanyamaguru baratugenda rwose tukarangira utu ntabwo ari utuntu dukomeye kuvuga ngo dore umuntu none isabato iraje bamwirukanye ku kazi bigenze bite n'utundi tuntu tumeze nk'utwo utuntu two kwihangana utubaza turi uyu munsi ariko ejo bundi tugakemuka hari abantu uyu munsi covid yabereye umutwaro ukomeye ku buryo bari kumva ubuzima bwahagaze kandi biyari ibiri kubaho no ku kagari bagatanga ibyo kurya ngira ntari hamwe na hamwe ariko reka mbabwire niba ibingibi by'abagenzi amaguru dusiganwa n'abagenzi amaguru bakadusiga ese ahari abamafarashi nibaza bizagenda bite niba turi kubasha gutsindwa tugatsindwa ibintu bikiri amahoro ese ibintu nibikomera bizagenda bite muri Luka igice cya 14:25 ng'abantu benshi bajyanaga nawe abakurikiraga Yesu ni benshi n'uyu munsi ni benshi ariko abo bantu arahindukira agira ijambo arababwira ati umuntu uzaho ndi ntiyangese cyangwa nyina n'umugore we n'abana be na bene se n'abashiki be ndetse n'ubugingo bwe uwo ntashobora kumwigishwa wanjye umuntu ujya kuri Kristo agifite ibyo akunze akaba akunze nyina kumurutisha Yesu akaba akunze umugore we kumurutisha Yesu agakunda abana be kumurutisha Yesu ku buryo uyu munsi itegeko ry'Imana iyo rije ikintu cya mbere kihahita abaza aravuga ngo abana banjye bizagenda bite ngo ndetse na bene se n'abashiki be ndetse akarenga kuri ibyo ndetse n'ubugingo bwe uwo ntashobora kumwigishwa wanjye utikorera umusaraba wenda nkurikire ntashobora kumwigishwa wanjye ninde muri mwe ushaka kubaka inzu y'amatafari ndende utabasha kwicara akabara umubare w'impiyaze zayubaka ngo amenye yuko zifite izikwiriye kuyuzuza ninde muri mwe wajya kubaka inzu ntabanze yicara ikintu gikomeye gituma ubukristo bw'iyi minsi bugoranye twinjiye mu bukristo tutibanje kwicara ngo turebe ngo buzadusaba iki n'ubukristo twiteguye kujyanamo n'ibyacu byose uko turi kose n'ubukristo butagizwe nyambere kristo ntabwo ari uw'imbere kristo ni nk'ipine y'ingoboka nuko ameze yaba hari yaba adahari imodoka ntibuza kugenda
Kristo ku bantu twamufasha uko nguko tukamufata nkaho ari umuntu uza ku ruhande rwa kabiri twabaze nabi kugira ngo ahari uwo muntu ataba amaze gushyira rufatiro akananirirwaho atayujuje maze ababireba bose bagatangira kumuseka bati uyu yatangiye kubaka inzu ariko ntiyabasha kuyuzuza ubu Kristo bwa benshi busigaye busekwa muri bagenzi babo yuko babaseka bakababwira bati ryashaka batangiranye igihe zambaraga batangiranye ziri hehe ese kwa gukomera batangiranye kuri he ko tubona uyu munsi haba wowe watangiza ukabumeze nkatwe twifite ibibanza biraho ngaho bagatangira kuguseka bati ariko ntiyabasha kuyuzuza cyangwa se hari umwami wajya kurwana n'undi mwami ntabanze kwicara ngajya inama yuko yabasha gutabara n'ingabo ze inzovu imwe ngo arwane n'umuntu afite inzovu ebyiri reka mbereke umwami duhanganye nawe umwami w'iyi si umwami w'ikibi niba dufite inzovu imwe wafite inzovu ebyiri n'umuntu ubayeho imyaka irenze iyo tubayeho igihe turyamye dusinzirewe ntabwo abasinziriye igihe tutiga ijambo ry'imana we nkubwije ukuri yuko ryose yararyizaza imitego myinshi aza abo yatsinze n'uko yagiye abatsinda nawe kandi yitegereza ibyo ugenda ukora bya buri munsi ku buryo akuzanira ibishuko neza yabanje kukwiga azi ibyo ukunda n'ibyo agutegeramo azi benshi baje bakagira imiryango yabo bakayigira nyambere kugeza igihe bakwemera guhakana Kristo kugira ngo bashimishe imiryango yabo niyo mpamvu uwo nguwo duhanganye nawe dufite inzovu imwe akagira inzovu ebyiri twagakwiye kuba twaratekereje ikindi cy'ibanze twari kubanza icyo ni ikihe hari uwamutsinze ariwe Kristo Kristo yaje mu isi nk'igihe yari ku musaraba ngo Satani yabwiye abadayimoni be bose aravuga ngo abandi bantu mumwe mubaretse maze niturangiza tujye guhangana n'uriya Kristo urugamba rurakomera rurakomera i Getsemani kugeza igihe avuze ngo data niba bishoboka iki gikombe cy'indege ati umutima urakunze ariko umubiri ufite intege nke ariko Kristo araza aratsinda aranesha aravuga ngo ngiye kuba uko nshaka ahubwo bikube ugushaka maze ako kanya ubushake bw'imana Kristo aba yemeye kugira inama agakiza isore maze arangije aragenda aratubambika Karuvari nguko gutsinda kwa Yesu nawe nanjye uyu munsi twagakwiye kuba twarashatse izindi ngabo nyinshi zo kudufasha iyo waterwa ugaterwa ufite n'ingabo nyinshi ntangabo ufite wagombaga gutegura cyane udasinzira ugategura strategi z'urugamba kugira ngo we kuzatsindwa Kristo nawe niwe wenyine nta strategi nk'abakristo twagira ntabwo wavuga ngo reka ngende ngo nkomeze umubiri abantu bakora umubiri buba ku mubiri uburyo bwose bushoboka bamwe batera urubyuma abandi bakavuga bati reka nkomeze umubiri ahari niwakubita inkoni ntabwo nzababara hari umusore umwe wigeze kujya kwiga karate kugira ngo abashe gukomera nk'igihe cy'akarengane n'ikiza ngo umuntu narangiza ngo azabakomeye adapfa kubabara kwa kundi bagenda bagashinga intoki ahantu mu magaraviye ibyo byose akabikora akibwira yuko ibyo ngibyo nabishobora akabona kubisohoza azaba ari umuntu ukomeye akarengane katazababaza ntabwo ari uko bwo kubimeze bagenzi banjye mu gihe cy'akarengane ngo abakobwa baremeraga ba bandi bagaragara nk'abanyantege nke ngo igihe babaga bagiye gutwikwa ngo bakambara imyambaro nk'abagiye mu bukwe bakagenda baririmba bishimye maze akagenda bakamutwika nta kibazo na gito afite kuko babaga batumbiriye bareba mu ijuru ahari abaza kuboneka nyuma ya saa sita turaza kureba neza uko umurimo wagenze mu bihe byashize ndetse n'akarengane uko kagenze kugira ngo tubashe gukomeza natwe tumenya ngo ese abo babashije gushikama bate nawe rero urugamba ruri imbere rurakomeye cyane ufite ingabo nkeya ufite inzovu imwe mu gihugu uteye afite inzovu ebyiri niba rero umuntu atabasha kubititegura neza bizagenekera bite benshi ngo bitabaye bityo wa wundi akiri kure cyane wa wundi umuteye n'inzovu ebyiri akiri kure cyane atari yanamugeraho atuma intumwa z'akamubaza ati icyo yanaguhongera ngo tubane amahoro ni ikihe igihe kiri hafi kugira ngo abantu benshi ngo bamenyereye kugira ngo bemere iby'isi basaba byose
igihe kiri hafi kugira ngo noneho baze bunga ubumwe na Satani, abo bantu ngo ntabwo bizaba ikintu kigoranye cyane, ahubwo bazamubwira beti ni iki twaguhongerera kugira ngo tubane amahoro. Abo bantu azabategeka kugira ngo bajye kurwanya bagenzi babo. Nibazakoresha. Azababwira ngo kugira ngo mbagirire icyizere. Mugende mumfashe kugira ngo ba bagenzi banyu ibyo bari bamaze kwishyiramo turangiza tubigure tubikuremo. Niyo mpamvu uyu munsi haba ku mpimbi, haba ku mbuga nkoranyambaga, abantu bagiye kuzahaguruka bazi ibintu baje bakabwiriza igihe kinini, bakabihamya igihe kinini, baze babibibure mu bantu bitewe n'uko nguko uko guhongerera Satani ashaka nuko ba bandi b'abanyantege ntibakuramo ibyo babigishije. Yesu aravuga ngo umuntu ugusha umwe muri aba bato icyagakwiye kumubera cyiza nuko yagakwiye guhambirwa urusyo maze barangiza bakamuroka mu nyanja. Uwaza akaguhambira urusyo akaruguhambiraho akagushyiraho ibuye akakuroha mu nyanja, ntabwo no kureremba wareremba wagenda ku ndiba yo hasi. Itonde, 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 nanjye nitonde. Ngo nuko rero namwe umuntu wese muri mwe udasiga ibyo afite byose ntashobora kumwigishwa wanjye. Umunyi ni mwiza ariko umunyi ukayutse uryoshwa n'iki? Nta nubwo ukwiriye umurima habe n'icukiro bapfa kujugunya hanze ufite amatwi yumva n'iyumve. Umunyi ni mwiza igihe cyarageze uraryoha rwose uryohera abantu, ariko se kuki ugeze mu gihe cyo gukanyuka? Kuki ugeze mu gihe cyo gukayuka aho noneho udakwiriwe no kugira ngo aharuge mu icukiro? Ndetse na bwa Bukristo ubundi bw'ubinyamihango nta bugihari. Niyo mpamvu uyu munsi abantu bigeze gukataza bakagera imbere. Ubukristo buragoranye cyane kugeza igihe inzira bari kuganamo bari no gutinyuka bya bindi n'umupagana atakora. Hari umugabo umwe yagiye gukora umuganda, yataye Imana, yari umudivantiste, maze arangije ajya gukora umuganda ku isabato. Igihe yahageraga abageze baramurebye baravuga bati mba bati naho ugeze bati natwe ntabwo tukwemerera kuba hangaha. Reba n'abapagani igihe bagera bakakubwira ngo natwe ubwacu ntabwo twakwemerera kuba hangaha, no mwicukiro ntabwo ukihakwiriye. Babuze byose nk'ingatimenye. Ukurushaho kugenda usubira inyuma, uko ndushaho kugenda nsubira inyuma, ngiye kuzagera mu gihe na bwa buzima bw'ubupagani nabo banyanga bakavuga bati natwe ntitubikeneye. Niyo mpamvu itonde. Intambara ikomeye page 84. Igihe abantu bari bategereje kugoroka kwa Yesu mu gihe 84 hagaragaye yuko harimo abakobwa b'abanyabwenge n'abapfu. Abo bakobwa b'abapfu byabagendekeye bite? Abo bafashe amatabaza yabo ntibajyana amavuta ku ruhande. Amatabaza barayafashe ariko ntibajyana amavuta ku ruhande. Bari bagiye batabanje gutekereza. Ubutumwa bukomeye bumvise bwari bwakanguye ubwoba bwabo, ariko abari bishingikirije ku kwizera kwa bagenzi babo. Banyurwa gusa n'umucyo udafite ishingiro waturukaga ku marangamutima meza yari abarimo badasobanukiwe ukuri neza, cyangwa ngo bamenye iby'umurimo nyakuri w'ubuntu ukorerwa mu mutima w'umuntu. Icyo benshi batazi nuko ukwizera bafite ari ukwizera kw'amarangamutima. Ni amarangamutima y'uyu munsi ariko ejo hazaba adahari. Mu gitabo Inama z'Itorero page 78 haravuga ngo uko wiyumva konyine siko kugaragaza ko wejejwe. Uko wiyumva byonyine ngo kunezerwa cyangwa se kubabara si byo bihamya yuko umuntu yejejwe cyangwa se atejejwe. Umuntu unezerewe uhora ari guseka ntabwo bivuze yuko umuntu ari we muntu wera. N'umuntu ubabaye ntabwo bivuze yuko ari we muntu utera. Ahubwo hari ubwo ari kurwana urugamba mu mutima, akaba ari urugamba rumukomereye kugeza igihe abantu bamureba bakabona wagira nta nubwo ari ku isi bamubwira ijambo akamera nk'ukangutse, kuko ari urugamba ari kurwana rukomeye kandi abo Uwiteka iyo abarebye abafata nk'abantu bamaze kunesha. Ngo igihe watangiraga kubabazwa n'ibyaha byawe, igihe watangiraga kumva wanze icyaha kandi ukumva rwose ntugishaka mu mibereho yawe,
igihe watangiye kumva umutware byakuremereye ngo wari watangiye kubarwa mu bana b'Imana ariko abandi amaseka yabaye menshi ibyishimo bitagizeho biturutse bidaturutse kuko amategeko y'Imana bibahirijwe ibyishimo bidaturutse kuko urugendo rwa Gikristo rwagenzwe ibyishimo utamenyeho biturutse by'amarangamutima azamuka kubwo kunyurwa ariko ukanyurwa manuma ibyo byishimo nibikorwe reka mbereke abantu benshi nzi yuko iyo bumvisha indirimbo bumva ibintu byo mu ndirimbo bakumva bimeze nk'ibyasore mu mibereho yabo ariko ndagira ngo nkubwire yuko bitandukanye cyane biratandukanye byihabya niyo mpamvu umuntu wahoze aririmba ari kurira afite amarira menshi ari kurizwa n'ibyo Kristo yakoreye Karuvari mu kanya gatamara kuva aho ngaho agatinyuka kugenda agasambana agatinyuka kugenda kabisha agatinyuka kugenda agakora ibijyanye no kwica amategeko y'Imana nukubera iki nuko kwizera kwa benshi nukwizera kw'amarangamutima ndetse uko bagaragara bitandukanye cyane n'ikimana ireba nko kwizwa ntabwo kwizera ari ikintu cyo gukinisha aba bakobwa b'abapfu ngabo bari baragiye gusanganira umukiza bafite ibyiringiro byo kundi ngorora uwo mwanya nyamara ntibari biteguye kwihanganira gutinda cyangwa kutabona ibyo biteze nuko igihe ibigeragezo byazaga ukwizera kwabo kwaracogoye kandi umucyo wari ubari murangije urakendera niyo mpamvu imibereho yejejwe paji ya 11 baranditse ngo biteye agahinda kubona bitirirwa izina rya Kristo bayobywa n'ibinyoma bidafite ishingiro bafata nk'ukuri kubera ko batabashije kubinyomoza ngo bagaragaze inzira y'ukuri bahitamo kwigaragaza inyuma nk'abashimwa nyamara umwambaro wabo w'imbere ari wo kwiyorosha no kwicisha bugufi bya Kristo bitaboneka bitababonekamo banyuzwe n'umwambaro w'inyuma umwambaro w'inyuma barawambara maze bituma bumva rwose nta kibazo nyamara umwambaro w'imbere ari wo kwicisha bugufi no kwiyorosha bya Kristo uwo mwambaro ntawo bafite bambitse imibiri yabo imitima ntibayambika bityo imibiri yabo nta kibazo ifite imibiri yabo nta kibazo ifite niyo mpamvu n'abantu babashima ariko siyo bigeze kuri wa mutima ushima n'Imana bigenda bite ishimwe abantu baguhereza Imana yari guhereza Imana ireba mu mutima Imana igera imitima ese abantu bagushimagiza iyo abantu bakureba bakavuga bati dore rwose umukristo ahangaha aho si yabibero ya gifarisayo Yesu abwiye ngo mwandyaryamye mwoze inyuma y'igikombe ariko imbere hari inzira biteye akaga kuri imibereho y'inyuma ishinga ariko imibereho umurimbo wo mu mutima ntashimwe rihari imbere y'Imana ngo igihe kigeragezwa kizagera kuri bose ubwibyiringiro bya benshi bari bamaze igihe bibwira ko bameze neza bazagaragara ko nta rufatiro bafite reka mbereke twize iby'urufatiro rwo kwizera kwacu twize nka Kristo itangiriro akaba fondasiyo akaba umusingi akaba urutare rugomba kubanza kugira umuntu yubakeho ngabantu benshi bibwira ko bameze neza bazagaragara yuko nta rufatiro bafite iyo bashizwe mu myanya mishya kubera impamvu zitandukanye bamwe babonekaga nk'igihigi mu nzu y'Imana noneho basangwa ari nk'imbaho zamunzwe gusa zitwikiriwe n'irangirira inyuma ureba urubaho rusize irangi arareba akabona kubonera kwarwo maze yarageze akarubarira igihe kinini ndetse akizera yuko rugaze umuyaga umeze ute urwo rubaho ruzaguma ruhagaze ariko uwabasha gukora ako karangi k'inyuma akareba imbere akareba kumungwa kwahabaye suzuma umutima wawe kuraho ako karangi kagaragara inyuma nurangiza winjiye mu mutima nange ninjiye mu mutima wanjye ndebe kumungwa kwahabaye ibitekerezo bipfuye byahabaye ibyifuzo by'isi byaje bikazamuka kugeza igihe ibyifuzo by'ijuru byaje bikajya kugera urwo hasi cyane umuntu araza akajyanye ubutunzi bw'isi akajyana ubutunzi bw'ijuru kugeza igihe icyo utekerezaho cyane kirirwa mu mutwe wawe mu bitekerezo byawe n'imigambi ugomba kuzageraho yo mu isi tekereza neza
ngwari kabiyoroshya mu mitima bahora bumva ko ari ngombwa kwegura imibabaro yabo rutare rw'iteka nibo bazahagarara batanyeganyega nubwo bakugarizwa n'ibigeragezo kuko batiyiringiye ubwabo. Ijambo ry'Imana iratubwira ngo nyamara urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze rwanditseho iki kimenyetso ngo uwiteka azaza. Wowe wiyoroshya mu mutima, wowe wikomeza kuri rutare, wowe wemeye kwegura ubushake bwawe Kristo, uwiteka kubara muri aba bantu ngo urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahari kandi uwiteka azabe nawe arakuzi muri abo ngabo. Intambara ikomeye, page 135. Iki nicyo gihe tukwiye kwimenyereza ubwacu kugenzura amasezerano y'Imana. Abamarayika b'Imana bandika isengesho ryose risenga umwete kandi ritaryarya. Icyabuze cyitwa isengesho. Icyakubwira yuko uyu munsi isengesho ryose risenzwe ritaryarya, marayika w'Imana ngo araryandika. Kuki udasenga usabira ubugingo bwawe? Ngibyaba byiza nuko twakwitarukanya n'ibyo turarikiye kuruta gutandukana n'Imana. Ni byiza kuba umutindi nyakujya, ni byiza kwizinukwa ariko ukemerwa n'Imana kuruta ubukire, icyubahiro, kuba inziramuze no kugira inshuti nyinshi udafitanye umushyikirano n'Imana. Inshuti zacu zaraje zifite umushyikirano tugirana n'Imana. Kugeza uyu munsi ubasha gusanga amasaha wamaze kuri chat, amasaha wamaze kuri call, amasaha wamaranye n'abantu abasha kuba amasaha 5 ku munsi, ariko wareba Imana ukasaba ya iminota 3 cyangwa se nayo ikabura. Wareba Imana ukabisanga yihaye agasaha 10, ugasanga inshuti zawe zipfa kukubwira ngo ngwino na gahunda rufite yo gusengera zigacunga. Abandi gugirana umushikirano n'Imana bigomba kuturitira inshuti. Niyo mpamvu umwanya tumarana n'Imana wagakwe ku mwanya munini kuruta umwanya tumarana inshuti zacu. Haba kozi dukora bibaho rwose kore y'amasaha 5 hari kukajya mu ijambo ry'Imana isaha imwe, nabwo ukaza wumva neza urushuremerewe, biteye akaga. Dukwiriye gufata igihe gihagije cyo gusenda. Numva igihe gihagije ntabwo ari amasegonda ugenda ukikurita hariya ugasenga isengesho nk'iryo kurya. Isengesho usenga ugiye kurya, isengesho usenga ugiye kuryama, isengesho usenga ubyutse, ayo masengesho niyo agutunze kandi uzasanga kenshi ayo masengesho ari amasengesho adahinduka. Uko basenzeje n'uyu munsi niko basenze n'ayo masengesho abantu bafite. Nyamara ijambo ry'Imana ravuze ngo dukwiriye gufata igihe gihagije cyo gusenga. Mu gihe abandi bantu bose bacecetse, urusaku rw'iby'isi rucecetse, fata umwanya usenge isengesho ryo mu rwiherero. Fata umwanya wihererane n'Imana. Reka nsome amagambo n'ubundi ari mu gitabo cy'inama z'igihugu itorero, page 77. Nakagingo kavuga ngo inama igirwa abashaka guhamirizwa ko Imana ibemera. Baravuze ngo wabasha kumenya ute kwemerwa n'Imana, jya wiga ijambo ryayo kandi usenga. Ntukaribike ngo ugire ikindi gitagusoma cyose. Sukari tutabasha kubatwaza, niba ari umunyeshuri gasoma makayi y'ibyo yigiramo, niba rundi abasha gusoma n'ibindi, ariko nuko icyo gitabo kigomba kuba igitabo cyibanze, ibindi byose bikaza ari nka accessoire. Bikaza ari ibintu bigomba kugira umurongo bifatiraho, ariko ari umurongo uturutse ku ijambo ry'Imana. Ngo icyo gitabo cyemeza umuntu icyaha, gishura inzira y'agakiza cyeruye, gitera umuntu kurabukwa ingororano irabagirana kandi y'ubwiza. Icyo gitabo kiguhishurira umukiza ushyitse atari uw'igice, kandi kikakwigisha yuko mu mbabazi ze gusa zitagira uko zingana ari hubasha gutega guhabwa agakiza. Ntukirengagize gusengera mu rwiherero, kuko ari byo mutima w'idini. Ubugenye dini bwawe bwose ni ubusa mu gihe utagira isengesho ryo mu rwiherero. Ndacyari kuri aka kagingo katubwiye ngo dukwiriye gufata igihe gihagije cyo gusenga.
ngo nusaba ufite umwete kandi ushishikaye ngo jya usaba kubonezwa umutima dusaba umwete ubishishikariye usabira ubugingo bwawe kuko bupfa kandi buri mukaga aha uyu munsi ntacyo bikubwiye kumva uri mu ntege nke ntacyo bikubwiye kumva utemewe n'Imana ntacyo bikubwiye dusaba sabira ubugingo bwe kuko buri mukaga jugumi imbere y'Imana ugeza ibyifuzo bitarondereka bikubyarira agakiza jugumi imbere y'Imana kugeza ibyifuzo bitarondereka bikubyarira agakiza icyo kintu cyitwa kuguma imbere y'Imana icyo kintu kirengagizwa cyane aha benshi gusenga byabaye ikintu cyo kuvuga ngo n'ugukubita aho ngayisengesho yarangiza akigendera ntibaguma imbere y'Imana ngo kandi kibihamya cyiza nuko uzahabwa kwabarirwa icyaha Imana tubashishe dukwiriye gufata igihe gihagije cyo gusenga ngo nitwemera ubwenge bwacu guhigira mu binezeza by'isi tukirengagiza gusenga hari igihe Imana yabona ko ari ngombwa kutwambura ibyo bigirwa mana by'izabu amazu cyangwa imirimo irunguka abo bazaba bagira amahirwe ariko hari abandi bafite imitima inangiye rwose kugeza igihe nubwo waza ugakubita ingoma abo ngo batahinduka hari benshi bazabigumana bakanarimukana nabyo niyo mpamvu uyu munsi dukwiye gufata igihe gihagije cyo gusenga dukwiye gufata igihe gihagije cyo kwiga ijambo ry'Imana ugashaka Imana uburyo bwose bushoboka naho iboneka hose nushake niba uburyo bukoroheye kugira ngo witarure urusaku rw'isaru kujya mu ishyamba ryayo nibyo sibi busanye nubwo atari cyo kintu cyemeza yuko umuntu agenda no gwishirirwa n'Imana oya ntabwo ari kongwa ariko ikintu cyose cyatuma byibuze umubiri wawe n'umwuka wawe biya biri ahantu hatuje haturije Imana nushake rwose ubikore uko ryishoboka cyose ariko wegerane n'Imana ubutumwa ku basore page 71 kwisuzuma ngo kwinira umuntu akisuzuma birakenewe cyane reka mbabwire bavandimwe birakenewe koko ndetse no kwibariza mu muco w'ijambo ry'Imana uti mbese ndi muzima cyangwa se nangiritse mu mutima wibarira kubikorwa ukora n'imibereho igaragara inyuma gusa ibyo ngibyo hari n'abapagani babifite batazi Yesu batanamukunda batanamwemera oya ese ndi muzima cyangwa nangiritse mu mutima ese ibyifuzo bisigaye byiganza muri wowe ni igihe n'ibiki bisigaye byirirwa mu bitekerezo byawe Kristo agira umwanya mu mutima wawe kangahe ese si cyagiye ku isabato gusa nk'uyu munsi ariko uramara kuva hano ukigira muri bwa buzima busanzwe butagira Kristo ibaze mbese nagizwe mushya muri Kristo cyangwa se ndacyari w'umubiri mu mutima mu mubiri cyangwa se ndacyari w'umubiri mu mutima ariko inyuma nambaye umwenda mushya umutima wanjye wabona ngiri w'umubiri ariko inyuma nambaye umwenda mushya uwo mwenda ushuka umunyarodokiya cyane ariko Kristo akavuga ngo kuko wibwira yuko burya reka bereke ubuhanuzi bwahanuye itorero ryo muri iki gihe tujye tubwemera ntabwo ari itorero nk'itorero ryose ahubwo ni itorero nkawe ni wowe ubibwirwa yuko ni wowe Laodikiya wibwira yuko uri umukire uri umutunzi nyamara Kristo akakubwira ngo utazi niba hari akaga ni ukugira ibyo utazi bikwerekeyeho kwibesha kose ni ukwibesha ariko kwibesha ku bugingo biteye akaga kwibesha ku bugingo biragatsindwa urakibesha nubwo wakwibagirwa izina ryawe ukibesha nubwo wakwibagirwa imyaka yawe ukibesha nubwo wakwibagirwa ikindi cyose ariko ntibeshe ku bugingo none Kristo ngo utazi kuri umutindo wo kwarirwa kandi wambaye ubusa uyu munyarodo kibu busa ntabwo abubona niyo mpamvu kuko mu mutima uri w'umubiri mu mutima uri w'umubiri ariko wambaye umwenda mushya w'inyuma ubonyarodokiya buragufata ni mukenyere mwitegure guhagarara mu rukiko rw'Imana
murukiko rw'Imana ahatazakoreshwa kukubaza ngo dore ngo wakoze iki niki kiniki oya ntabwo ari cyo ahubwo uzabazwa niba Kristo ari muri wowe niba imibereho yawe niba umutima wawe ari Kristo ari urimo akaba icyo bita inkomoko y'ibyo wakoraga byose maze ugahamya nka parongo kubwanjye kubaho ni Kristo ngibyo nkora byose nkiri mu mubiri ntabwo mbikoreshwa n'ubunyedini ntabwo mbikoreshwa n'amategeko ntabwo mbikoreshwa n'ikindi cyari cyo cyose mbikoreshwa n'umwana w'Imana wankunze akanyitangira abikoreshwa n'urukundo rwa Kristo rwasabye mu mutima bitewe no kugirana umusabano nawe bituma Paulo Kristo amwuzura asigara atariho aravuga ngo kuko atari njye ukiriho ahubwo ari Kristo uriho mu njye ngo kandi mwirebere mu muco w'Imana niba hari icyaha cyishe ubugome cyangwa ikiryamana icyari cyo cyose mutazi gukinga n'ukuri ni musenge ndetse musenge uko mwigeze musenga kugira ngo mutavuga n'uburiganya bwa Satani Imana irahamagaye n'uyu munsi emera kwitabira ari kandi Imana emera kwitabijwe ry'Imana rirakwinginga n'urukundo rwinshi ariko hari giye kwinginga kuzarangira uyu munsi Yesu araguhamagara araguhamagara ngo uze wihererane n'Imana wininirijwe rya Yesu intambara ikomeye page 336 muri ubu bugingo naho dukwiye kwitarukanya n'icyaha binyuze mu kwizera amaraso ya Kristo ahongerera ibyaha byacu Kristo uyu munsi ahongerera ibyaha by'ubwoko bwe maze umuntu wese umusanze akamusanga ku ntebe y'imbabazi aramwakira akavuga ati ngwino witinda tugeze mu gihe Paulo yavuze ngo mubashikuze nk'abashikuza abantu mu muriro uyu munsi nawe uri gushikuzwa nk'ukurwa mu muriro umukiza wacu ukomeye aturarikira kwifatanya nawe tugahuza intege nke zacu mu mbaraga ze ubuswa n'ubwenge buke bwacu tukabuhuza n'ubwenge bwe ubuhanya bwacu tukabuhuza n'imibereho y'izirinenge amafuti yacu atubonekaho kenshi gashoboka tukayahuza no gukiranuka kwe imbabazi z'Imana ni ishuri dukwiriye kwigiramo ubugwaneza ndetse no kwicisha bugufi bya Kristo Zaburi 27:8 umutima wanjye urakubwiye uti wavuze uti nimushake mu maso hanjye nuko none uwiteka mu maso hawe ndahashaka reka ari ibisengesho byawe reka ari ibicyifuzo cyawe reka ari ibigitsi ku mutima icyo utekereza uko bukeye nuko bwije maze nkuko uwiteka yabivuze nk'isezerano natwe tumubwire tuti tuje tutishingikije ku kindi cyane cyo cyose si kugukiranuka kwacu ahubwo ni kubyimbabazi zawe uwiteka tugirira impuhwe mwene Dawidi tubabarire mwene Dawidi dukize mwene Dawidi tugirira impuhwe uwiteka wabishaka wadukiza reka natwe Imana idufashe kugira ngo iryo sengesho rikomeze rizamuke nibyo mbifuriza najye nifuriza mu izina rya Yesu